Iki Ntabyara ntabwo mushaka mw'uru rugo. Nabyaye umuhungu umwe, nabyaye umuhungu umwe kugira ngo yungure umuryango. Umugore uca umuryango ntabwo mushaka. Se byagenze gute? Ikibazo ni ikihe? Uretse Umugore mama. utabyara iwanjye ntabwo mushaka. Ndakumva. Aha, hanyuma usanze ari umuhungu wawe ufite ikibazo byagenda gute? Usanze ari umuhungu wawe utabyara ukaba uri kumutesha. Ariko umuhungu abura kubyara ate? Mbese se ari abahungu biba byaranze nyine mu majyepfo byarakomeye. Byanga umuhungu wanjye ndamwizeye ni muzima. Ahubwo umukobwa tuzajye kwa muganga. Mugendane. Subiza ibyo nkubajije. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Yes, of course ni Souvenir Smart Boy. Uyu munsi nanone nagarutse cyane. Mushobora kwibaza ngo mpagaze hehe? Muri kubona ahantu hari ibigori, ndi mu bigori, ndi mu mateke, ndi mu nsina, ndi cameraman, ibiboro bita amateke wari ubizi? Naho nazakujyana. Yaba umva, yaba hehe mu bishanga, yaba mu misozi, yaba hehe, imihanda n'imihanda tuba tugomba kubikora kubera mwebwe. Uyu munsi none nagarutse cyane, nagarutse kuri Manzi na Innocent TV. Mwe mumaze iminsi mumbona ahantu hagiye hatandukanye, ariko muri ino minsi tugiye kujya tubana hano kuri Manzi na Innocent TV, ndetse n'ahandi nzagenda mbatangariza mu minsi iri imbere. Uyu munsi rero nanone nagarutse nanone nk'uko nari ngiye mbivuga, ndi ahantu kure cyane. Uyu munsi nitaruye umujyi wa Kigali, ndatembera n'inyabya no mu ntara zigiye zitandukanye. Uyu munsi nagiye mu burasirazuba. Ni hehe? Ni mu karere ka Nyagatare. Hari famiye ibanye nabi, nagiye mbyumva kenshi abaturanyi bakamamagara bakambwira ati Souvenir ko tujya tubona uhuza amafamiye agiye atandukanye, uyu munsi waje kuza ukadusura ukareba ibibazo biri mu karere ka Nyagatare. Naje gufata urugendo rurerure, nari ndi kumwe na kameramani wanjye, twahagurutse mu masaha ya saa 3 za mu gitondo, ubu ngubu turi mu masaha ya saa 9, ariko wenda bitewe n'igihe muza kubonera iyi nkuru mushobora kuza kuyibona bwije. Ariko icyo nshaka kubabwira ni uko nahaje mu bintu navuga ko bitari byiza, ariko nanone na si ukuvuga ngo ni ibintu birenze cyane cyangwa se ni ibintu byacitse, ahubwo ni uko hari famiye nk'uko nagiye mbisobanura itameranye neza. Bambwiye ko ngo ari famiye ngo bagirana amakimbirane ya buri munsi, ngo abakecuru, ngo umugeni biki, ntabwo ndabisobanukirwa. Uyu munsi natejemo rero kugira ngo byose mbikurikirane nk'uko nabyiyemeje, kugira ngo namwe mugende mumenya buri kimwe cyose, kubera ko dukorera mwebwe, nimwe ba boss banjye mudahari, sha ndababwiza ukuri naburara kabisa. Rero kubera ko mbemera kandi mbakunda, mba ngomba kubikurikirana. Namaze kugera muri quartier, sindamenya amazina y'umudugudu neza, ariko byose ndaza kugenda mbibaza. Icyo mbasabye nuko tuza gutangirana kandi tukaza gusozanya. Bamaze kumbwira neza ko ahantu biri kubera arimo hano. Bimaze igihe kubera ko ngo ni amakimbirane ashobora kuba bamaze nk'umwaka bafitanye amakimbirane, ngo buri munsi haba hari induru ibiki n'ibiki. Ndaza kugerageza kugira negera impande zombi maze menye ikibitera, maze byose muze kubikurikirana hano na kuri Manzi na Innocent TV. Ndaza kugerageza, bari kurwana hamwe imbere cyangwa se bari gutongana hamwe imbere, maze umwanya hanze nabuze umuntu unyingurira. Ndabona hafunze, ariko murabizi ko ngewe nkora nk'umukomando, mbikora kubera mwebwe, nzemera mvunike kubera mwebwe, ndabizi ko nimvunika muzamvuza cyangwa nzamere nka wa muntu kamerama wa munyamakuru wavunitse ukuguru witwa Sadunda, waramubonye? Abasha turabakunda, ntacyo tuzabakorera waraye. Ngewe ndaza kwiyeranja, mfasha hano kamerama, mfasha bino biboro. Ngewe ntago abantu banjye naba nageze muri Nyagatare ngo nahiraho. Naje mfite ibikoresho byose, mikoro ari indi nkuru naje gutara iza kugira ikibazo, ariko nkuko nabyiyemeje ngomba kubikora. Gahunda ni ntugasaze. Banambaye imyeru mu kazi, sibyo bibaho. Twe twaje kubikora amayi. Igira hino. Urazi kubona ukuntu bafata, fatiramo turebe ko bakurura, turebe ko Tuza kubakura fresh. Bafite ibibazo, ndabona ni umukecuru, ndabona ni umugore n'umugabo, ndabona harimo abantu bagiye bahurura. Iki gipangu kirimo imbwa, ushaka kuza gufata amashusho n'imbwa nawe ikagufata. Mfasha ino phone nkwereke, ndasimbuka gake gake, banze kunyingura kubera ko abantu bari mu bibazo byabo, abantu bari mu bibazo byabo. Ndamanuka gake gake, wowe ufate neza. Kamera, wowe uguma aho ngaho gusa, wowe uguma aho ngaho gusa, ndagukingurira ubundi nyinge ibintu byose bize kugenda neza cyane. Namaze kugera mu gipangu, kamera wabibonye, mfata twagiye, namaze kugera mu gipangu. Nari mvunitse, nzambikora kubera mwebwe, ariko nanone biba ari akazi, kubera ko iyo ari amakuru niyemeje kubagezaho mba ngomba kuyakurikirana, kandi yose akabagiriraho ku gihe. Hari induru nyinshi, hari induru nyinshi, sinzi mba muri kubyumva cyangwa muri kubireba. Kameramani, ndaza kugusaba kuza gufata buri kintu cyose, ntagire ikintu kiza kugucika, kugira ngo ibintu byose bize kugenda neza cyane. Buri kimwe ndaza kugikurikirana. Ngewe banyita Sibene Smart Boy. Nomero ya telefone wambonaho ni 078 92 71 685, kugira ngo buri muntu wese aho uri hose tujye tubana mu bintu bigiye bitandukanye. Uri mu majyepfo, amajyaruguru, uburasirazuba ndetse n'uburengerazuba, ndetse nawe uri mu mujyi wa Kigali, aho uri hose mwifurije kumera neza cyane. Reka tujye tumenye uko bimeze cyane. Bagiye ko nabonaga hano batongana, se babamo hano barimo hano. Ntabwo ngushaka, ntabwo ngushaka, ntabwo ngushaka, ntabwo ngushaka. Muretse gato ko muri kurwana. Umugore utabyara ntabwo mushaka mw'uru rugo. Nabyaye umuhungu umwe, nabyaye umuhungu umwe kugira ngo yungure umuryango. Umugore uca umuryango ntabwo mushaka. Ese byagenze gute? Ikibazo ni ikihe? Umugore utabyara iwanjye ntabwo mushaka. Namvire mu rugo. Ese byagenze gute? None se uyu ni reba akazu mbamo. Wowe bamuhari inzu nini kugira ngo yungure umuryango. Imyaka 5 yose irashize, nta rubyaro, nta n'akani wanjye, ntabwo mushaka. Ni umukobwa wawe se? Ni umukazana wanjye. Okay. Natahe. Oya, ukihangana ugategereza katani njye Imana itanga urubyaro. Oya oya. Basinga nyuma y'ukwezi tukareba. Oya, nabyaye umwana umwe winshira umuryango. None nta kuntu wambabarira. None se buretse ako ugiye horoshye bese ko ndi namvire mu rugo, namvire mu rugo, namvire mu rugo. Ari wowe nawe none se washatse uyungu cyangwa umuhungu wawe niwe wamushatse? Namvire mu rugo, umuhungu wanjye agomba kunyugura umuryango nkamenya ikinshigikiye. Iki ni igiki? None se buretse ndashaka kubanza kumenya ahamaze igihe kingana ute cyangwa amaze igihe kingana gutabana. Amaze hano imyaka 5. Imyaka 5. Reba akazu mbamo, reba akazu mbamo. Ikibazo se nta n'inda, nta n'umwana. Ubu iki ni igiki? None se ikibazo ni uko nta mwana afite. Imana ikazanyungura, urumva, ikamfasha, ikambabarira, ikamurubyara. Vira mu rugo. Nta kuntu wakihangana se? Nese madama ko ni meza. Nese ibibazo dusanze hano bimeze bite? Nyine uyu ni mabukwe. Yego. Mbana n'umuhungu we, yarakoze adutiza inzu yo kubamo. Ariko nyuma y'imyaka tumaze tutabyara, nagiraga ngo basi ambabarire, Imana nifasha ikamura urubyaro, wenda uwo mwana tuzamubona. Ariko ntabwo yakabaye anshushubikana gutya, aneza abantu gutya. Mbese mama yakabaye yihangana. Nsanze abantu bahuruye, abantu urabona ni benshi, sinzi wenda niba kameramani yaje kubafata, abantu ni benshi cyane bahure kwera mwebwe. Murabona mutari kwiteza abantu. Turi kubiteza, ariko ankoreye ambabarira akihangana, kuko igihe gishize bihangana n'ubundi bakihangana, Imana yaduha urubyaro ikaruduhereza, ariko atarinze kuneza abantu gutya. Niba umuhungu wawe yaramushatse, wasanga n'umuhungu wawe ari ufite ikibazo. Ntabwo mushaka mw'uru rugo. Umugore utabyara ntabwo mushaka. Yaba amara imyaka 5 ni myinshi. Namvire mu rugo, umuhungu wanjye ndamushakira undi mugore. Ese umuhungu wawe ari he? Kugira ngo mbikwereke, yagiye mu kazi. Yagiye mu kazi. Kugira ngo mbikwereke neza, namvire mu rugo, namvire mu rugo, namvire ibindi mupfa. Nyine namvire mu rugo, ariko mvira mu rugo. Mvira mu rugo, mvira mu rugo. Ntabwo mushaka mw'uru rugo. Ntabwo mushaka mw'uru rugo, nambabarira mvira mu rugo. Mbabarira mvira mu rugo. Ntabwo mushaka. Mwiteza abantu ngo namvire mu rugo, namvire mu rugo, ntabwo mushaka. Namvire mu rugo n'ubuyobozi buhurure, namvire mu rugo, ntabwo mushaka, kuko ntabwo mbishaka. Ese ngo n'ibyakubaho. Aya namvire mu rugo, umugore utabyara aho ndi umuryango. Wambabariye se? Umugore azagera mu rubyaro. Vira mu rugo. Nukuri kw'Imana. Ese papa wawe ngo papa wawe ubundi cyangwa mama wawe urabagira? Ugira ababyeyi bombi? Ndabagira. Ino si cyo kibazo. Uretse ariko se wagira reka n'abantu bagatuza. Oya, namvire mu rugo. Namvire mu rugo. Namvire mu rugo. Wambabariye. Vira mu rugo. Pfira mu rugo, pfira mu rugo, pfira mu rugo, pfira mu rugo, pfira mu rugo. Ako se nyine ko ushaje ufite amahane bite byawe? Buretse nanze ngo buretse nyine. Namvire mu rugo. Aya makimbirane yanyu mbona bizarangira. Buretse tuza ariko. Namvire mu rugo. Ko ufite umujinya mwinshi. Namvire mu rugo. Namvire mu rugo. Ntabwo ari njye Imana itanga. Nzagera aho mbyare. None se reka ndi kukubaza. Kuva washaka n'uwo mugabo nta mwana murabyara. Ntawe turabyara. None se washatse nta n'umwana ufite n'umwe. Umwana nawe akagenda pfira mu rugo. Ese abaretse umuntu akanibariza akamanza akamenya n'ikibazo cye. Umuntu ushaje gutya. Namvire mu rugo. Wambabariye. Nyine mvira mu rugo. None se umva ikibazo mfite. Njya kubyara ahandi mvira mu rugo. None se icyame ni urukundo mama. Ntabwo ubizi ko ahari urukundo byose biba bishoboka. Oya namvire mu rugo imyaka 5 ni myinshi namvire mu rugo. Buretse. None se yarambwiye ngo ajye ku kazi umugabo wawe koko niho yagiye. Yagiye mu kazi. Umuhungu wanjye. Kamera mama nomero mamagara buretse nomero z'umugabo wawe uzizi mu mutwe se. Ma nomero y'umugabo wawe mana yanjye zana muhamagara. Ngonje. Kamamaga buretse ariko se baba. Ese waretse. Namvire mu rugo. Waretse kurwana. Waba witwa Mbarate cyama nomero z'umugabo wawe mo hano. Cyama nomero z'umugabo wawe mo hano. Asa kamanza mamagara umuhungu wawe tumenye ikibazo cye. Namvire mu rugo. Nyine ka twahamagara umugabo wa umugore utabyara cy'umuryango namvire mu rugo. Batse mu mwanya tukavugana se byibura. Nyine mama amasegonda 30 yonyine amasegonda 30. Yandageye umwana namvire mu rugo. Kamanza mamagara umuhungu wawe tumubaze uko ibintu bimeze amahanga data. Uyu kushaje nabi. Pfira mu rugo. Turebe ko dufata tumenye nizizerwa n'5 7. Yego. Okay, reka ture. Nyine nawe twari ibintu gakeye, ibintu biroroshye rega. Ese ubwo rega urubyaro n'Imana rutangura ategereza. Aro? Umusabite buretse ariko se buretse. Aro? Namvire mu rugo. Uranyumva? Namvire mu amakuru. None se amanya data. Pfira mu rugo. Uri he ko iwawe byakomeye? Buretse ko iwawe byakomeye uri he? Buretse ese waretse rwanda nkavugana. Namvira mu rugo ariko umuhungu wawe. Banza uhagarare hano. Urahagarara hano cyangwa guhagarara? Urahagarara hano tuvugane. Banza ureke mvugane n'umuhungu wawe. Aro? Uri nase uri herereye he? Ndi iwawe byakomeye ndi umunyamakuru nkora Manzi na Innocent TV waza tukavugana. Cyo ugakize ibibazo biri iwawe. Nyine byakomeye mama wawe ari kurwana n'umugore wawe byakomeye ahubwo wahagera tukavugana nimba bishoboka niba uri hafi. Sawa. Niko. Mama umuhungu wawe ibintu byoroshye buretse. Namvire. Urama amasegonda make. Urama amasegonda make. Urama amasegonda make. Urama amasegonda make. Bego mu mama we bakunzi ba Innocent bamanza na Innocent TV ni byoroshye. None se uyu mugore wawe arasuzugura. Buretse gato tubitware gake twumvikane buretse. Buretse. Ndetse kumena amatwi. Hagarara hano buretse hagarara hano. Nyine hagarara hano buretse. Uyu ni umugore wawe? Uyu ni umugore wanjye. None se amakimbirane hano byagenze gute? Njye nagiye mu kazi ariko mu by'amakimbirane mama nkinye tuye tuganira rimwe na rimwe akanga ati se kubiti kwe mutama kana karimo maranye umugore n'imyaka 5. Ntabwo ati rero mama ihangane. Urubyaro ntabwo ari njye urutanga. Ni Imana urutanga. Ese ragiye he ubundi? Njye nagiye mu kazi. Nese uyu mu mama cyangwa mama wawe ni wewe wenyine afite bimeze bita ufite abandi bavandimwe? Ni njye muhungu afite njye nyine. Ni njye muhungu afite. Mama gufira bingana gutya se? Mama ihangane. Nese reka nkubaze mama. Tureke wenda kuri uno musore cyangwa kuri uno muhungu wawe. Yabuze abandi bakobwa. Ariko mbaze nabanze nsubize. Mbega umumama. Nabandi bantu ugira? Ngo iki? Nabandi bantu ugira? Abana mfite abakobwa ariko akagahungu niko konyine. Aba bakobwa nabuzukuru baraguha se? Ntabwo. Ese ubwo urumva ari ikibazo cya famille yawe? Buretse tugendane. Ndamushakira undi. Buretse niba abakobwa bawe batabyara n'umuhungu wawe kabyaranze urumva atari ikibazo cyo mu rugo. Baracyari bato ni barumuna b'uyu muhungu. Cyangwa mu rugo sha mufite ka kantu bita. Oya namumvanire mu rugo ariko banajye ntabwo inzu bayinjiramo. Ubu ufite umugabo wowe. Ya ntaye ndi mutoya aka kana niko gahungu nabyaye none nako kambere y'ikirumbo gendana n'umugore wawe mwese musohoke mugende. Iyi nzu ntabwo none se urabona ukuri kumuhohotera ntabwo iyi nzu bongera kuyinjiramo nibagende. None ni wo mugize arankubise yanzengereje abantu bageze aho bahura. Byoroshye ariko none ibintu byo kurwana nyine tereka hasi ntabwo ibintu byo kurwana byo wapi. Yankubise. Ngo yibaze rero ari umukobwa wawe ukaba ari wowe uri gutesha umutwe bingana gutya, urumva wabyakira. Yankubise yanzengereje. Uyu mugore murebe iyo umwerekeza. Amvire mu nzu. None se mama ubusanze ni iyanjye ntabwo ari iyanyu. Mama uri kunyumva se? Ndakumva. Hanyuma usanze ari umuhungu wawe ufite ikibazo byagenda gute? Usanze ari umuhungu wawe utabyara ukaba uri kumutesha. Ariko umuhungu abura kubyara ate? Ese sara abahungu babyaranze nyine mu majyepfo byarakomeye. Byanga umuhungu wanjye ndamwizeye ni muzima. Ahubwo umukobwa tuzajye kwa muganga. Mugendane. Subiza ibyo nkubajije. Nakubajije usanze umukobwa wa nako umukazana wawe ari ufite ikibazo byagenda. Nabyimenyera kuko umuhungu wanjye nabanze uko ari. Imyaka 5 reba icyo gikobwa. Hanyuma se umwanzuro ni ukurwana, nta kuntu mushobora gufata umwanya mukaba mwafata umwanya mukajya kwa muganga mukareba ufite ikibazo. Ntabwo mushaka mwuru rugo. Umugore utabyara ntabwo yungura umuryango. Hanyuma rero uretse ntabwo nshaka ko mbasiga mutonga, ndagira ngo tugane ku musozo tubicoce ibintu bigende neza. Hanyuma nkawe nk'umugabo mu rugo ugiye gukora iki kugira ngo ibibazo by'umugore wawe na mama wawe bikemuke? Njye ukuntu ibintu bimeze, mama nihangana mbabarira ariko umugore wanjye kuko rwose namuna ndabona nzabona ndi gute. Boneza munyure hano mugenda. Ni icyo ubona ku mugore wawe cyatuma utamureka? Icyo mbona ku mugore wanjye, umugore wanjye arankunda. Wenda nubwo atabyara ariko serivisi ngo nawe se urabizi ko atabyara. Se tumara imyaka 5 sinzi muri nje nawe utabyara ariko mama niko gusa dusanze baretse ariko nawe ujye uvuga amagambo ko ariko kuki numva umbwira ngo ningabanya amagambo nibamvire mu rugo bagende umugore utabyara si muretse rate nandi kukwibariza niko cyangwa wo mu majyepfo sha nawe byaranze hano kuri guke wapi nabimbwiye. Oya buri nyine ukuntu bimeze. Aya wembwira ngo nyine nakubajije mu majyepfo nawe nakigenda. Uragira wapi? Aya ndagira ariko ntago nyina kaza. Wididimanga mbwira bimeze bite mu majyepfo? Ndagira ariko ntago kaza nyina kana. Gusa ikibazo si wowe. Ko ntago tuzajya kureba ariko mama niyihangana. Muri gahunda n'iki n'iki se bigenda neza? Bigenda neza nta kibazo. Niko wowe muri gahunda uba wumva bimeze bite? Bimeze neza. Mbabarira. Bimeze neza ariko ako nawe nukabirakarira mari. Munkurira mu rugo mugendane. Mugendane. Ku kazi ntago baramemba. Ntabwo kwezi kuruzura ngo basi. Imyaka 5 tunze umugore umugaburira saa 5 nimugoroba. Mama buretse. Niko nese usanze atabyara ariko bo bakunda nicyo byabigutwaye. Bamvire mu rugo bagende. Bose bajyane se. Nibakunze umugore we. Umwana wanjye nasigare we ucyo kugenda. Iwanyu. Iwanyu. None se mbwira abakunzi ba Manzi na Innocente TV rero ntabwo biba byoroshye. Navuye i Kigali hano hari amaze ibibazo nese kubundi bavuga ko mumaze igihe mugirana amakimbirane ngo ntabwo ari iby'uyu munsi gusa, ni ibintu mumaze igihe kirekire nibyo? Mabukwe ntabwo tujya duhuza, ntabwo anyiyumvamo cyane ngo iwacu turaroga ngo nazanye ibirozi mu nzu yiwe. Koko se muraroga iwanyu? Ntabwo turoga. Ni ukutubeshyera. Yego. Ugira ababyeyi bombi? Ndabafite. Bose ari ikintu bajya babitangaza wenda ku bijyanye n'icyo kibazo mufite wowe n'umugabo wawe? Barihanganye kuko Imana niyitanga, bari bihanganiye gutegereza ariko mabukwe we yabyanze. Yego. Ihangane basi dore wirira kano dore uracyari muto uri n'umukobwa mwiza. Ndacyari kuvuga umumama wawe kubera ko utarabyara. Nubundi ukomeza umukunde rega Imana niyo yubaka. Ugende wenda wasanga mama wari uko arakaye kandi ni umuntu mukuru ari ukuntu yumva ibintu ari intambara ariko iyo mugiye mukicara mugategereza mukanabiganiraho hari igihe mushobora no kujya kwa muganga bigakemuka, si byo se? Kanihangane ntegereje turebe ko bizakunda. Ugiye gusubira mu rugo? Mu rugo iwacu ntabwo mbizi. Ntabwo mbizi. Ndavuga hano ku mugabo wawe. Ntabwo nasubirayo mabukwe yanyica. Yego. Okay. Rero ngiye kugerageza abakunzi bacu, rero ngiye kugerageza ndebe ukuntu wenda nakoraho kamera, mfate uno mwari cyangwa se uno mukobwa mujyane hariya mu rugo, mbicaze mbaganirize n'ibinkundira wenda baraza kunyumva turebe ko iyi famiye twayunga. Ni ibintu bimaze igihe kirekire nk'uko natangiye mbivuga, ariko nanone ni ibintu biba bigomba no kugenda bicika kubera ko ni ibintu bikunda kugaragara. Rero bivuze ngo nimba nawe byarakubayo sinzi, uze kujya muri comment wandike igitekerezo cyawe kugira ngo uno mwari cyangwa se uno mukobwa nagisoma wenda kizagire icyo bimwunganiraho. Kandi subscribe nimba utarekana kugira ngo tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye, kubera ko kuva uyu munsi kugeza n'ikindi gihe runaka ninjye tugiye kujya tubana hano kuri Manzi na Innocente TV. Njyewe murabizi ni Souvenir Smart Boy, reka tuzabonane mu biganiro bitaha, reka njye kunga ino famille n'ibikunda byose muzamenya uko byarangiye. Bye bye rero. Nahuta.